Imyitozo ngira ngo bavuga ko yagenze neza, ariko kwitoza ni kimwe nanone n'umukino nacyo ni ikindi. Ngira ngo rero imyiteguro nyirizina navuga ko tuzayitangira ku munsi w'ejo dukina na Cameroon match ya gishuti mpuzamahanga. Nabwo rero ko muri rusange ngira ngo bizadushyo ko ekipe yacu ihagaze, uko abakinnyi twongeyemo bameze, nabo twari dufite nyuma y'igihe kinini tutabonana nabo cyangwa se tudakina match mpuzamahanga uko bameze, ko amaze iminsi bitwara neza mu ekipe yabo, ariko bigisigaye no kureba ukuntu bitwara neza noneho muri ekipe nationale, tukarushaho no kumukomeza kwitegura imikino ya cane nyirizina. Ariko ngira ngo ibyo twakoze nibyo twagomba gukora. Ngira ngo rero icyo dutegereje ni umunsi w'ejo, kandi turizera ko byose bizatugendekera neza ku munsi w'ejo. Abakinnyi usibye Mutsinzi Ange tudashobora gukinisha ku munsi w'ejo kuko yakize, nibyo washaka gukora n'abandi imyitozo, ariko ntabwo ari umukinnyi washora muri match kuko match bifite indi intensity iri hejuru, bifite rhythm iri hejuru, ashobora gukomerekeramo kurushaho. Ngira ngo rero Ange niwe mukinnyi utazashobora kuboneka ku munsi w'ejo, ariko abandi bose bameze neza nta kibazo. Cyane cyane Abanyarwanda bari hano turabanza kubashimira uburyo batwakiriye, uburyo badufasha umunsi ku wundi. Ngira ngo no muri stade urabona ko no ku myitozo baraza buri munsi. Ngira ngo rero twabanza kubashimira, kandi tunabasaba ko bazaza ari benshi ku munsi w'ejo kuko Cameroon birukanye iri mu rugo, izaba ifite abafana benshi. Abandi Banyarwanda rero bari mu rugo ndetse no hirya ku isi, ni ukubabwira ko yesu turi muri fazi yo kwitegura n'umukino wa gishuti. Ngira ngo rero umukino wa gishuti uzaberamo ibintu byinshi, tugomba kugeragezamo abakinnyi batandukanye, tugomba kugeragezamo uburyo tuzakina. Niyo match ya mbere tugiye gukina, navuga yo kwitegura. Cameroon imaze kugera kuri match ya kane. Ngira ngo rero icyo twabizaza gusa ni uko tuzakomeza kwitegura neza duhereye ku munsi w'ejo. Ngira ngo kuko iminsi ibaye irindwi twitegura match ya Cameroon, ngira ngo umwuka muri ekipe umeze neza. Ni abakinnyi dusanzwe tumenyeranye, ni abakinnyi dukina muri shampiyona imwe, mbese ni abakinnyi tuziranye cyane, kuvuga ngo ntabwo byadufata igihe cyo kugira ngo twitegure cyane. Ngira ngo koko imyitozo yagenze neza, ibyo twakoraga byose ni ukongera kumenyerana kuko aho tuvuye twari tumeze nk'aho turi gukina shampiyona. So shampiyona rero ntabwo iyo uyivuyemo uza gukora cyane, ahubwo uza kumenyerana. Nibyo umutoza yadufashije, tugerageza kumenyerana. Imyitozo yose yagiye aduha niyo kugira ngo twese twiyumvanemo, ari uvuye muri APR, ari uvuye muri Rayon Sports ndetse n'andi maekipe ari Police ari Mukura, ni amaekipe asanze ahanganye muri shampiyona. So ni ikintu cyo kongera kubahuza kugira ngo bamenyerane, bakine umupira umwe, bumve ururimi rumwe. Ngira ngo koko nk'uko imyitozo yateguye neza, kandi tumaje kumenyerana kuri aka kanya. Twabasaba nuko bakomeza kujya inyuma y'imigongo yacu, bakumva koko twe Abanyarwanda ntacyo tudashoboye, ahubwo dushoboye cyane kurushaho. Bagafana ari abo twasanze hano batwakiriye ari benshi, ndetse n'abo twasize mu rugo. Ni ukuvuga ko match tuzaba turimo nabo imbaraga zabo zirakenewe, dukeneye ko batujya inyuma, natwe tukumva ko turi gukina koko dufite abantu bari ku supportinga bizadufasha cyane. Kandi natwe twizera ko aho turi hano tuzaba turi mu kibuga hano tuzakoresha ingufu zose kugira ngo nyuma ya match